Wa Oye, muntu. reka nkwereke, uri kumva ikintu runaka. Njyewe ubwanjye ndiba nshaka kuza gufata umwanya wawe, urumva, njye ndi muri urwo ruhande, nshaka kuza kuguhagurutsa muri uwo mwanya. Icya mbere cyo, icyo mbere y'uko ndaza kuguhagurutsa muri uwo mwanya, ngomba gushaka abantu bazaza bakangwa inyuma, bakanshyigikira. Uri kumva, icyo ni ubwo kubaka iki ishyaka rizaza kungwa inyuma. Ikindi cya kabiri, ngomba gushaka uburyo ki ngomba gusharinga ikintu kizagutura hasi, utazongera kukweguka umutwe. Yego, ikindi cya gatatu noneho akaba ari cya kindi cya danger: ngomba gushaka uburyo ki n'umuntu wese uzajya uhitaho unyuraho akakubonamo isura mbi, ya yindi mba ariko ya yindi ya danger, ku buryo ngewe wicaye muri wa mwanya, ikintu cyose nzajya mvuga, bitewe n'ukuntu naberetse uri mubi muri kampani, uri igisambo muri kampani, uri umujura muri kampani, ngewe nindamuka nerekanye izo facts nkazereka boss, boss azahera hehe kunyizera? Azahera hehe kutanyizera? Ese azahera hehe kwanga kukwirukana? Ese nindamuka nubatse icyo kintu, Urakoze cyane. Nindamuka nubatse icyo kintu, abantu bazanga kunkurikira? Abantu bazanga kunkurikira? Reka nkwereke. Rubanda Oya. Reka nkwereke. Kampani runaka, iyo bamwe na bamwe bafite akazi runaka, bakaba badafite imyanya ihambaye, abantu turi ba mujya iyo bigiye. Byitaye se. Ndetse manze nkubwire, Njyewe ikintu abantu turi ba nyamujya iyo bigiye. Oya. Aho turi kubona biri gutrendinga, niho hantu tugana. Icyo kintu cyiza rero. Ariko jya umanza unamenye ngo ntabwo bose ariko bafata rwa ruhande, ngo bose baze ngo bagukurikire. Distress, reka Menya muhure. yuko harimo abaza basigaye kuri njyewe, tugasigarana. Ni bakeya, yego pe, ariko niba Oya, reka turasigaranye. nk'urugero, urugero. Ubundi reka maze nkubwire, ikintu cya mbere cyo urabikoze, boss arakwizeye, kuko ukoze icyo kintu cy'ubuhemu, kuntura hasi, kumva neza ko aho nzajya nca hose nzajya mvurwa nabi, Oya, nkafatwa ibyo nabi. ni ibintu biri totalement bigomba Ndabyumva. kumvikana. Nibyo. Ariko reka Ariko jya umanza reka umenye ngo nk'urugero. umva patosi, icyo kintu mbere yuko ugitekereza gutyo, umanza umenye ngo unshyize hasi, birumvikanye, biranakozwe pe, bya nyabyo. Ariko ngiye kuguha impamvu imwe. Ubundi boss nyiri kampani cyangwa kampani ni